byose byatangiye Shema na Batamurize bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamurize baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Mbeka nanga we aho biteguye ko kumugoro buri uvovote ka kunguka buhobe kavutago ndabona rwose bigenda neza rutaganira mutware wanje komereza ho rwose urumva bazenze kwibera kinjangwe n'imbeba tu yatwa mushiki wanje nari kuza kwerera inyuma y'inzu gakora wa muhango wakera wo kumviriza Regana bizu sankiza mutware wanje kandi muramu wanje. Eh. Umura rwose myiteguriye agenda neza sinjitekanya ko nako kumukaza kongwa neza gusa. Eh. Naye gandara nitu ninye none uyu munsi bazandi buze kurambya rwose. Eh. Uramenye ariko ntube wababwiye umugeni witegura ashakukana. Ataza kugira kuvoma kaje kuyimubwira kagutoruka. Utesheje umuhigo shaho. Akomeshe amaza kuyibwira cyo kuko azagera kuri batanu. Yo munzi za numvaga nashobora kuyibika ngo ngire ibanga. Kubona ngiye ngo batura Batamurize umenye washema. Ha, urumva ari inkuru koko nagiye kandi cyakora byo n'ubutwari koko. Ntabwo nayo yero. Ngaho rero nimukomeze mwitegure. Nange ngiye kureba uno uhereza yo. Umwe bacunge ko nta bajyo. Murakoze cyane. Bunaye ngiye kunyarukira hariya ku maduka kumugurira udutenge kugira ngo jazabo n'icyabyukana ntabwo ino kubyukana twadukanze twabo tugera mu mavi ibyo nivyo ko zabo ricyo yambara bakamu rwamenye rwose ibyo birakureba n'umugore wawe kana gusa ikindi ntakwibagirwa kukubwira Batamurize nubwo yatunaniye ariko uzamurore wirore ubuje wibuka ko ari mwene zani nkana munyemanzi ntuzamfatira umushiki wanje nayo icyo kintu kimenye ibyo sinabirata rwose mutware wanje nzamutetesha mutonesha abanzi baganye rwose Ine namukunda ngo mwubahire ko ari numufasha wanje. Nzamwubahira ko ari mushiki wawe rwose. Nzayibara mbibonye. Rwose. Kundi rero ikibazo. Muze kureba nk'abasore b'ingufu nk'abatanu cyangwa batandatu. Maze mukagoro bakajoro. Munyonyombe munyonyombe. Kuba tito byibwiriza kurira. Ivunika ntanya ngiye gushaka nkuzereka. Eh. Ari wagize ngo ndiwo kubwirizwa ko mugora aryama ivurera. Cyane ibyo nibyo rwose. Ndeka mbabajwe nuko ntari buvumbe kuri izo nzoga. Ndamuzi mushiki wanjye aritonda urumva? Ntuzamutera urubwo ngo wasanze inzira nyabagendwa. Ahubwo uzindi kuzanira mama inzoga yukoreze neza. Egendere byihorera uzangaye nyuma. Yego ye. Ahubwo ariko uzi ko hari icyo nari nibagiye kukubwira rutagane? Iki? Rwose nta wisho wahishaho. Kandi nawe urabizi kwibonura hano rwose. Ibyo byo biratunguranye bivunika nanjye ndabibona. Iyo mpamvu tuzakubaza inkwano nyuma. Wahisubiye n'iby'inkwano none. Bite kibazo cyo kagodora na cyangwa kagorose gashaje. Mbese gashaje cyane. None nkaba natufaranga kugura kandi ndawe. None wabungurije niba hari utwo ufite. Wandusha mbese kuko sinze guseka n'umugore. Niko. Ko n'amafaranga afite si. Ujya gukuza niyo Batamurize yaragaho ko n'umuntu atazagaruka kugiraraho. Hanyuma wazamura kudukwera tukazayibarira mu birongorano. Maso gira urekere gusekura twanzuriye irahagije Batamure. Aka tugire nyinshi tubike ifutwe kuzongera gusekura ubu barita. Ariko hari ikintu yageze gushaka kumbwira. Sinzi cyaturugwe nyabusa Batamure. Erega njye umbwira mwana wanjye umura ntukanyeshishe nange ndi umubyeyi ungana nyoko. Erega ibyo nshaka kukubwira ni byinshi nuko mboraho mbihera Rita. Rwose hari ubwo ndarakanuye nkageza mu gitondo ntaratora agatotsi. Niko bimere iyo umuntu afite ibibazo ntagira ibitotsi mwana wanjye jya ugerageza kubyibagiza. Icyo nabaza nshaka kukubwira ngo ngire inama. Ndakumva. Ndashaka kureba uko nasubira iwacu nkareba ko baba barashize uburakari. Nasanga batarabushira nk'imurasaro yanjye nkayigaruye n'ibumanzi. Rwose kwiruka ntakora ndumva bimbangamiye cyane. Niko ko umuntu wamenyereye gukora kihicyo ashaka ntabwo kwicara agasabiriza bimworohera. Ariko nanone sinagushuka kubihubukira. Reka Gihana ze kuza nawe tubimubwire twumve icyo abivugaho. Buramvuga buhoro ndabumva mama. Hmm. Ariko mbere na mbere reka mbanze mbabwire inkuru nziza mbazaniye.
Nk'iki se mwana wa? Inkuru nzi zivuga iki se giha? Nk'umura bayinzwe na bumanzi. Mwarimu zukananga agiye kurongora. Ndahira. Umenye aragize ubujinya kwa mubenza kemeza gutera urundi. Kire nkora ira giha. N'ukuri pe. Ego kuni ibazo byanjye byaba bibonye igisubizo. Ariko gihana nawe. Izo nkuru zibwiwe nande ko nzi kutagenda imuhumu. Nyamara nibyo ngibwiwe n'abantu bawo akantanga yaratunye kumugura uri nyita ari ako kamangazini. Kandi ntabwo bambeshyaga rwose. Abikubwiye mu yaye magambo ngo twumve ko batakobeshyaga giha. Barambwiye ngo nitwishime mushiki wanjye batamuriza agiye kuruhuka inzu yarutaganira na nyina bashaka kumushyingira ku ngufu kananga. Aze mbasobanure neza. Barambwira ngo hari uwo bari butaruhiwe mugoroba. Mana yanjye, nubwo nsaba uyu mwana w'umukobwa ugiye kugusha iryo shyano ryo kumbera igitambo, ariko nishimiye ko ngiye kubana mu mahoro na mama na musaza wanjye rutaganira. Kuko noneho batazongera kubona icyo bantotereza. Reka tubanze tuze kumenya ko izo nkuru ari impamo ubone kwishima batamuri. Kuko rwose nubwo bajya gutotereza kugendana cyangwa gukundana n'abanyabumanzi, ariko ibyo kugushyingira uwo udashaka byo byaba bikemutse. Ibyo byo rwose. Ceceka. Ngo imvura iragwa igahita koko. Mbe mukecu. Mukecu. Seno kadakoma yagurubereje hi. Mama. Erega ndi hano mu gikoni uretse ndaje mwana wanje ndaje ngusuhuze. Nikoyi. Waruhugiye mu bikise ko nahamagaye. Ashwi. Se wiri wariko. Mwiriwe. Narindi monano rutuntu ngo nge kuburini njya mwana wanje. Ese ugira ngo kwa mu rugo rwanjye nyine byo ntibigiye kuzambera ikigeragezo mwana wa. Ubundi bwo ni ikibazo koko. Nuko rebo ko bashakira kana kazajya kaza kunda za singumye kwigunga. Ariko se ko munyana yigendeye. Undi naguha ninde. Munyana wanje. Ntabwo nzapfa na rimwe mbabariye umuntu witwa umunyabumanzi. Ntibishoboka. Yewe ibyo nuko ngumye kubitekerezaho cyane mwana wa. Ndeka ndeka. Byararangiye. Ambwira rero. Niba uvuye hiryo kwa Muyingo mase wambwira niba ubukwe bwatashye ngo mvuze impundu umwana wa. Kuva bya nakubwiraga ko mvuyeyo sindasubirayo. Nibyo. Ariko nkurikije aho nasize bagejeje imyiteguro nabonye bikomeye. Uyenda rwaba rwahanye ngo yoyo sinamenye. Niko ahubwo narinje gutwara rya godora. Ni nanze kuryikorera ku manywa y'ihangu ngo rubanda batanshiraho imigani. Ariko urabizi rutagani. Ndakumva. Nasanze godora ry'umwana wanjye ntagomba kuritanga. Nangize ajya ndiryamira ati. Urumva kananga azagurira iki? Niba atabishoboye bagiye gusisaso sinamuha umwana wanjye ngo umuhe n'isaso rwose. Ngaho ni. Ubuse kandi ko nari natumye kuri kananga ngo nirirwe arigura ndabimuzanira. Ntutaritanga kandi ushaka ko barongura umukobwa wawe urumva biza kugenda gute. Niko ye baramurongura ahagaze se. Ariko tutaganira wabaye uti. Ibyo birabareba nabyo ntibabishobora babikore. Ariko ntabwo dura ryanjye mbahaye. Urumva. Ahubwo wibuke kubabaza igihe bazazira kudukwera. Tubahaye umugeni ntabwo tubahaye inkwano byo kandi urabizi none se ubu ngubu ndatuma kumukwe ngire twari twamwemereye turabimwime urumva za kwifata te eka niko mama ndakumva uragira ngo nivuguruze imbere y'umukwe usanzwe ari n'umugeni rwanjye koko ngiye kubaguranira mba kanje nubwo kabaye nk'urwembe baryame kurako urumva yee nibyo bizatuma bagira umwete wo kugura indi vuba yewe Nange godura ry'umwana wanjye rega ndarishaka kugira ngo ndisigarane urwibutso rwe. Oya bitekereze neza mama. Ibikinekereza ntayo mba. Urasanga kugira ngo umukwe aryame ku igodura rya nyirabukwe. Yaryama ku by'umugore we yatahanye nubwo nabyo wana. Acisaso nta. Sekuru n'ikira wahagurutse akajya kwiryamira rita. Bega bitotsi. Noneho se watewe n'uruki kubona ukunda kubura ibitotsi. Ego. Umuntu arutata nasinziriyera. Andi mukurota abajura baza kutwiba maze nkabuze nduru cyane ariko ikanga kuvuga. Ubwo nuko mukanya twavugaga ngo turumva abantu bagenda inyuma y'inzu. Tuceka ahubwo n'ubundi abumva wakanyagoye batamuri. Aho. Umenya twongeye guterwa we. Ewe. Noneho nanjye ndabyumvise hora tubyumve neza. Umva noneho barakumanze turashize batamurizaho kanyagwawe. Ubihore ntiwikirize naba na gihana aragiraho yivuge. Wankingure ko ngo ufite ubutumwa bwihutirwa batamuri. Urinde sunzaniye ubutumwa ukuye hehe.
kuko yambujije kumuvuga se ngo mukubwire wenyine none namuvuga akagira unyumva Nimo ndashobora kwivuga ubwo butumwa busubira niyo uzabunzanira ejo habona cyangwa niba ari bari wayicisha aha munsi y'urugi Ntabwo nzi nyamara ngo ufite ubutumwa bwihutirwa kandi nibanga rikomeye cyane batamuri kandi yantunye mu magambo ko yatinyaga ko ibaro hagira uyimfatana cyangwa igatakara nk'aya ndi wari wamwandikiye kandi yanyihanangije ngo singire undi mbubwire yo namumenye ihangane ndetse nze ngukingurire nanjye nari nabuze uwo mutumaho mbega umugoro wumbereye mwiza Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.